repoli we ni umuntu ukunda abantu ukunda gusaba n'abantu revaliveri ukunda gusaba n'abantu ah segendi repoli yari umuhanga cyane mu myandikire yiwe ntabwo ari wamuhaza umwandika ibintu by'aka karendi bombi y'umunsi yandikaga ibintu by'ubwenge ameze nk'umuntu rimwe na rimwe ah segendi repoli ni byinshi cyane byinshi ariko umwana umuriwe uri kubyishyura aho umuntu aravuka akavuka rera agakura agakura aganya hanyuma igihe kikazagera agapfa akazapfa atanyuzwe ayo ni amagambo y'umuhanga umwe witegereje imibereho y'umuntu kuva avutse kugeza avuye ku isi asanga ariko umuntu aremwe ibyo bintu biri muri kamere muntu aho umuntu avuka koko murabizi ababyeyi cyane murabizi ko umwana iyo avutse ikintu cyambere ko ageze ku isi ni ukurira mu gukura kwe kurira mu maganya akumva ko ibintu byose atari yabigezeho wamubaze uti akaza mvuga ati wora agafashe ati ntacyo ndageraho ati ndacyakeneye iki ndacyakeneye na kiriya ukumva ko ubuzima bwe bwose ari mu maganya kandi koko nibyo niyo apfuye rero apfata kuko apfa hari ibindi byinshi agikeneye kugeraho kandi yumva atarageraho nibyo rero bavuga ko apfata ntabwo yanyuzwe n'ubuzima yabayeho ku isi kuko abafite byinshi anyotewe kugeraho ariko akaba agiye atabigezeho iyo rero umuntu apfuye akiri mutoya ageze mu myaka yo gukora imyaka yo kwikorera kugira ngo yiteze imbere ndetse no gukorera abandi kugira ngo azasigage umugani mwiza akagenda gutyo aba asize igihombo gikomeye ndetse no kuri sosiyete muri rusange ibyo biratubabaza cyane bikarushaho kudushengura umutima iyo yakoze byinshi bifitiye sosiyete akamaro ariko nanone tukaba tugikeneye ko hari byinshi yakagombye gukomeza kudukorera mu gihe akiriho iyo atuvuyemo rero atabisoje biratubabaza cyane ndetse bikarushaho kudushengura umutima dukurikije akamaro yatugiriye ndetse n'umubano mwiza twari dufitanye abenshi dukunda umuziki dukunda kuwumva umuziki abahanga bavuga ko ari ubuzima hari umuhanzi uza mu buzima bwawe akakubera inchuti koko magara nubwo utamuzi kubera ibihangano bye abenshi twashenguwe n'agahinda ndetse twese bitunanira kubyumva igihe mu rukerera rw'atariki ya kabiri ukwezi kwa cyenda ibihumbi biri na makumyabiri na rimwe twumvaga inkuru y'incamugongo y'umuraperi umunyamuziki ukomeye cyane hano mu rwanda twishime yoshua uzwi ku izina rya jay paul batubwira ko atakiri mu buzima ko yitabye imana abenshi twatinze kubyemera ndetse na n'ubu hari abatari babyemera ko jay paul yaba yarapfuye abakunzi b'umuziki muri rusange by'umwihariko abakunzi b'injyana ya hipop bakunze kwita injyana y'umujinya bashinguwe no kumva inkuru nkuru y'agahindi nkuru y'akababaro y’umuraperi jay paul ishyiga ry'inyuma rya muzika ya hipop mu rwanda na n'ubu kubyemera biragoye abakunzi b'umuziki abafana bose b'umuziki ndetse n'abatawukundaga ariko bumvaga kandi bakanezezwa n'amagambo jeipori yaririmbaga kuko akenshi yabomoraga umutima ndetse akabasubiza intege mu bugingo abahanzi b'ibyamamare bagenzi be abanyamakuru abayobozi mu nzego zose zitandukanye n'abiyumvira umuziki bose bababajwe kandi bashengurwa n'agahinda ko kumva urupfu rw'umuraperi jayipo iri mu matwi yabo umuraperi witaga kabaka umwami wa hipopu mu rwanda benshi mu bababajwe n'urupfu rwe byamamariye hano mu rwanda by'umwihariko abanyamuziki n'abanyamakuru bagiye babigaragariza ku mbuga zabo nkoranyambaga nko kuri twitter instagram na facebook ndetse n'izindi bagaragaza yuko bashengwe n'agahinda ko kumva ko jipoli yapfuye clarise karasira umuhanzi kazinyarwanda na we uririmba indirimbo nyinshi kandi nziza zinogeye amatwi ndetse zitanga ubutumwa umuhanzi nka masambintore umuhanzi nka bourdoge babanye no mu itsinda rya gangs umuhanzi nka medi abanyamakuru batandukanye b'ibyamamare nka jenti gedeo ben nganji n'abandi bose by'umwiharika abanyamakuru bakora mu gisata cy'imyidagaduro bashenguwe ndetse babazwa n'urupfu rwa jeyipoli nk'uko bagiye babigaragaza ku mbuga zabo nkoranyambaga reka turebe bumwe mu butumwa bw'abahanzi b'ibyamamare ndetse n'abanyamakuru bagiye batangaza ku mbuga nkoranyambaga uko bababajwe n'urupfu rwa jeipoli jaipoli tuyishime joshua wari usanzwe yita kabaka umwami wa hip hop mu ku ikubitiro umpel

twana ahoranaga all the time soto agahinda afite niko nagize imburana bw'abanzi zabaye santa n'ubundi ntuko twari inyuma iwe wazanye kuri siti yitonziye mu kuyivaho uzamaga ke agati yakamuhaye ibyo ubona kugera kure mu buzima ifite iyangime nyatabikagupfa ibyo ubona mo hano ni joro bikubere ngo ryo mu buzima kugera kure mu buzima ifite iyangime gupfa, uburyo ubona amanywa nijoro bikubereye nk'isomo ryo mu buzima umuhanzi nyarwanda masambi ntore usanzwe aririmba indirimbo za gakondo ku rukuta rwe rwa instagram yaranditse ati aripu jeyi imani kwakire Bayo umuhanzi medi usanzwe wo muri leta zunze ubumwe za amerika ku rukuta rwe rwa instagram yaranditse ati “Ripu joshua jayi poli jayi poli purizi godi jaci himu wivu mesi umuhanzi kwinjya ku rukuta rwe rwa instagram yaranditse ngo my heart is so heavy right now rip legend imana ikwakire umuhanzi king james cyamamare mu rwanda nawe yaranditse ku rukuta rwe rwa twitter at amatheos for now rip blad legend umunyamakuru Umuremyi nshimyumuremyijamvi popote ku rukuta rwe rwa twitter yaranditse ngo umuraperi Jay paul yitabye imana azize uburwayi sorusi ni singizwe jean batiste radiyo wani dizi wo dizi veri amufeya ripu nzika ugiye hakiri kare cyane biragoye kwakira kutakiriho medi nanone arandika ngo wirovu Rest in Peace my Bro umuhanzi rayidaman uririmbi njyana hipopu nawe yaranditse ngo ripu kingi imana ikwakire mu bayo umunyamakuru emmy rwanda ikinege yaranditse ngo ijambo wambwiye uyu munsi sinzaryibagirwa uti uti buro wandike inkuru neza niwe wankura hano none koko ugiye ntabigezeho koko imana ikwakire burara umunyamakuru murongo isa b y c mb yaranditse ngo ruhukira mu mahoro j urupfu ruteye ubwoba pe umuraperi diplomate ku rukuta rwe rwa instagram yanditse ngo warantunguye unkorera akajeste nabwiye bake igihe twahuriraga kuri sitidiyo twicaye mu modoka tuganira sinamenye ko ari rwo rwibutso rwa nyuma rwawe nari nsigaranye ibyo twaganiriye n'inama wangiriye nzabikurikiza kandi sinzagutenguha kivusize ikivu tuzacyusa bro ripu j ashyiraho akamenyetso k'inuma n'imitima ishengaguye arangije arandika ngo my heart bleats umunyamakuru jean tije dewe ku rukuta rwe rwa instagram nawe yanditse ngo ni pawa poli imani kwakire umuryango w’umuziki nyarwanda ubuze igihangange cya old school iminsi yawe ya nyuma ntabwo yagushyiriye mo imiyaga ariko ntiwacikage intege nahoraga nkubwira ngo uzongere wambare ikamba ryawe none uragiye aresiti ini paradasi itsinda ry'abanyamuziki ryitwa terezoru ryanditse ku rukuta rwayo rwa insitagaramu abiriti ruhukira mu mahoro umusangirangendo ndibuka duhura bwa mbere muri bibiri na cumi uranyemeza muri korabo wicika intege imirongo yawe tuzahora tuyumva aresiti ini pawa umuhanzi tomu kurowuzi usanzwe aririmba injyana ya arani bi nawe ku rukuta rwe rwa insitagaramu yaranditse ngo ripu ligendi jeyi imani mu bayo kandi he kwihangana umuryango wawe wose hamwe n'inshuti umuhanzi wa hip hop witwa bordog banaririmbanye mu itsinda rimwe rya Tafu Gangs nawe yaranditse ku rukuta rwe rwa instagram ati ribu tu de goti jay poli meyidi rodi heve merisi aponi yosari homi nanone umunyamakuru aragaruka ati tuwenti fotini Jay polo was kariwuni Guma guma winner his tuwenti furo miriyoni cyeke wizi handede ova tu himu byi joseph habineza riboni ogasita tuwenti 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 wani habineza wasi anoncidi dede tudayi jayi polo forozi hisi futi mwitwaye gitwari mwaduhaye ibyishimo muruhukire mu mahoro bamwe mu bashinguwe n'urupfu rwa Jay polo cyane harimo umuhanzikazi nyarwanda kararise karasira urukuta rwe rwa instagram yaranditse ati ''fariweya risoja'' isomo ni nigiye kuri Jay jayapoli nge kimwe n'urungano rwange rwinshi nabyirutse nkunda ubuhanzi ndetse n’ibyandikire ya Jay jayapoli kuko imyandikire ye nayigiragamo byinshi nagize umuhigo wo kuzahura nawe nkamubwira ko kompfa ye mbere twajyaga duhurira mu bya muzika ariko ntituvugane cyane mu meza ashize mbere yuko afungwa twahuriye kuri sitade amahoro ntamubonye neza maze mbona mbere aza nsanga yihuta yishimye cyane aseka numvise nishimye ko ngiye kumubwira uburyo inganzo ye ari nziza arantanga aramwobera arambwira ati shaka uziko ndu umufana wawe mani ubirimo neza ndamushimira cyane ndamubwira ati n'igihe we mufana wawe rwose ahubwo ubumbuze nicyo nkubwira twari gato andeba mu kiganza nambaye impeta arambwira ati ahubwo kungaratiresheni nabonye warambitswe impeta wana dusezeranaho ngenda nishimye namwe igihe guca bugufi icyo gihe no kutiremereza nzabizirikana cyane leap king j paul warakoze ku mirongo myiza watwandikiye warakoze kuduha umuziki mwiza hiphop na muzika muri rusange ibuze impano ndadide maksimum Mitari muramuzi cyane muri shopu biza nyarwanda yaranditse ati leap j paul ibyiza byawe birahari no mu rupfu ntawe uzabikwambura umunsi ufungwa bwa kabiri nta n'igihe ufunguwe umutima warankubise ni ukuri ndavuga ni ku kikoko none ibi ntibizagusiga none ndorera mpana ugushaka kwawe kwabukwa harya ngo nyir'umuringaje ni uku bigenda ugifungwa numvise nakohereza inshuti gurupe nini ngo tukwereke ko n'ubwo amahitamo ku mpamvu nge nakumva yageza nyirayo mu bihe bigoye uri umwana w'umunyarwanda ukwiye gukundwa nk'uko wakunzwe na benshi kandi ngufu n'urukundo rwagusura bikagutwaza urugendo usubiyemo urugoye mbabajwe n'uko twabipanze tutabishoje nkaba nicujije ko utuvuyemo n'ubwo nari ntarakubona narabyifuzaga kuko zimwe mu nyandiko zawe zasigaga ubutumwa butakwirengagizwa nkanyurwa none ndorera inyanja yanze gutuza ngo niyambukire iyo menye ubuzima ni amayobera nshingwe n'urupfu rwawe inkuru nk'iyi mbyuke irakanyagwa cyane ko iminsi mirongo itatu ishyize iratuzunguje abakunzi b'abahanzi ubuhanzi n’imyidagaduro cyane iyo tuzi ko n'akana bazatinda. none ndebera mfashe umwanya ngo nihanganisha bakumenye abakunze ibihangano byawe umuryango wawe inshuti zawe kandi mbone yo kwisabira ko twakwita ku bacu bari mu bihe bigoye tukababa hafi ubwo banagize ugifungwa ikivuyemo ni iki radide maksimum Mitari ubutumwa bwe ni burebure cyane arakomeza agira ati “Iruhukira ubuzima ntibwaguhaye amahirwe bitavuze ko utayaduhaye ngo tukumenye cyangwa utakoze ku mitima ya benshi eho izina ryawe ryanditswe mu ruhando rw'abanditsi ibi ntabihamya ubuzima bwawe si wowe wenyine ubu hari urubyiruko rwinshi usize mu gahinda kuko rwakundaga ibihangano byawe rusubira inyuma interureko yindi ruyitekerezeho ariko twibuka ko wacu ibihe byose arimo atari uwo guterera iyo nakwifuje ko uba wanyuzemo ku mpamvu zose zaba izacu twagutera zaba izawe witera zaba nyinshi abantu ku isi dusangira wari kuzasoza ubuzima neza kandi unezerewe ariko ubabaye ubusozi unkundire nisabire rurema byibura kumpere iruhukwa heza uhozwe kandi sinzire utuje igitaramo cy'abato uzakumburwa jay paul urugwiro wagiraga mu nshuti guhora useka na benshi nta kwiremereza gutebya no gukunda ubuhanzi ukitonda mu myandikire ukamurikira abantu ibihangano byumvikana ko watinze kandi kivuye ku mutima nibyo byo kwibuka ibindi nibyo bike abafatwa si we babigusa twisuzume tugaruke ku isoko iri ni rindi somo ngo twikebuke ku mahitamo yacu yose ariko abacu bose mu ntege nke za muntu burya urukundo no kuba hafi ntibigacogore sinshidikanya ko wabaye umwami winjyana witangiye kandi wakundaga inganzu yawe nawe wanejeje baguherekeze ibyiza byawe birahari ntawe uzabikwambura no mu rupfu abawe bose ba hafi umuryango wawe abana bawe abo mwabanye mu buhanzi abagukunze mbafashe mu mugongo witeka bahingufuna n’umutima inseko yawe ntisibangana. Che ton âme repose en paix. le rappeur de son vrai nom Joshua Tishimire, décédé la nuit dernière à l'âge de 33 ans, l'homme est mort à l'hôpital Muhima de Kigali où il avait été transféré dans un état critique. Aucune explication n'a pour l'instant été donnée sur les circonstances de sa mort. l'annonce de sa disparition provoque une immense émotion. Rwanda, notamment si les réseaux sociaux sur Twitter les et en froid. Rest in peace, notre légende a disparu ou encore qui nous a donné de bonnes vibrations à travers la musique. Véritable star du rap, il chantait en Kinyarwanda en son arrivée à 3h du matin dans la nuit de mercredi à jeudi à l'hôpital Mohima de Kigari. Il était dans un état critique, et a déclaré AFP Pascal Inhubito, le directeur de l'hôpital. Les médecins n'ont pas pu le réanimer et il a été déclaré mort une trentaine de minutes plus tard. Le rappeur aurait consommé un mélange composé de désinfectant au méthanol, de sucre et, et d'eau, selon un communique au service pénitentiaire. Mercredi, son procès pour usage de TIA avait été fixé au 2 décembre et lors de cette audience, le rappel avait demandé à être libéré des prison dans le fait que sa détention provisoire avait expliqué. Une demande rejetée par la justice rwandaise. Etinyama Kourou RFI qui c'est triste pour l'industrie du hip-hop, pour sa famille, pour l'industrie musicale en général. C'est triste pour ses amis des musiciens, pour tout le monde. Djéipour est mort très jeune, mais il a fait beaucoup de choses dans la musique rwandaise. Tout le qui dit, c'est nagahinda Na ku muryango we nagahinda ku ruganda rw'umuziki muri rusange nagahinda ku nchuti ze nagahinda ku banyamuziki Na kuri bose jaipoli apfuye akiri mutoya ariko yakoze ibintu byinshi mu muziki w'u rwanda reka turebere hamwe amateka ya jaipori nk'uko tubikesha ikinyamakuru the sourse post ni n'umwe mu bahanzi begukanya irushanwa rimwe mu wakomeye rya primusgumagumasuperstari ryabaye ku nsuro ya kane primus gumaguma superstar primu guma season 4 amwe mu makuru arimu kinyamakuru izuba rirashekiyakesha abantu babanye nawe n’imbuga za interineti dushyime joshua uzwi ku izina ry'ubuhanzi rya Jay cpu avuka ku babyeyi babiri ari bo Nsabimana piere na mukarubayiza mariyene akaba umwana wa kabiri mu muryango w'abantu batatu Jeipolisi ya mashuri ya Nshuke kwa kigo cakwa inunga a yisumbu kigo cakwa ASK giherereye mu Karere ka Kicukiro, mu Mujyi wa Kigali mu ishami rya ubukorokori. yavutse ku ya gatanu nyakanga Magana cenda na mirongo ina na munaana avukile mu Mujyi wa Kigali, nogu abavuga ko yaba yaravukiye mu Kinigi ho Karere ka Musanze mu Ntara ya Majaruguru. Major X mu wa wa Jeipolisi yabwiye ikinyamakuru izuba ko mu Bwana bwa Jeipolisi ya Bagibutare, mu Karere rekahuye mejaex yagize ati jipoli twarabanye rabana aho twabaga ahantu bita kumukoni ugitumba w'igitumba urenze kuri kaminuza nkuru y'u rwanda tishime akaba afite umwana umwe w'umuhungu yabyaranye na nirere hafsa ivugwa ko babanaga Baba. nk'umugore n'umugabo nubwo batasezeranye imbere y'amategeko uko jeipoli yinjiye muri muzika kuririmba Jay poli abikomora ku mubyeyi we waririmbaga muri corali oziana muri adeperi mu gakinjiro ibyo byatumye uyu murapeli nawe aririmba muri korali y'abana nk'uko bitangazwa n'abazi Jay poli muri icyo gihe avuga ko mu gihe cyo kuririmba wasangaga yambaye ipantaro igiye gutakara hasi nk'abarapeli bari bakomeye ku isi muri icyo gihe Jay poli gukunda injyana ya hipopu abikomora kuri mukuru we witwa uwera jean muhise mu mwaka wa bibiri na kabiri Jay poli ageze mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza nibwo yagiye mu itsinda rya muzika ryabyinaga imbyino zigezweho danse moderne ryitwa buraki pawazi mu bihumbi bibiri na gatatu Jay poro ageze ks ka nibwo yahuye na girini pi kubera ukuntu yari azi kubyina byatumye akomeza gukorana umwaka wakurikiyeho nibwo afatanyije na girini pi plg bashinze itsinda baryita g5 icyo gihe bandika indirimbo batangira no kujya muri studio ya tfp yakoreragamo yitwa bizibi ari naho bakoreye indirimbo ya mbere bise na kupenda yari ikozwe mu njyana ya R&B mu mwaka wa bibiri na kane nibwo jay paul green na plg bakoze indirimbo ikozwe mu njyana ya rapu bayita hop game uburyo jay paul yinjiye muri Gangs kubera ko yari amaze kubona ko afite impano yo kwandika indirimbo we na mugenzi we girini pi baje guhura na Rick Rick watunganyaga indirimbo muri icyo gihe muri sitidiyo yitwa onB ikorera ku kicukiro yumvise ukuntu baririmba abahuza na borudogi nuko iryo tsinda ryaje kuvuka zimwe mu ndirimbo bakoze ariko ntizamenyekana ni mani yakozwe na Jay poli girini pi akora iyo bise nyumvira na borudogi dog akora abirabura impamvu izindirimbo zitamenyekanye byagiye biterwa n'uko amajwi yazo wasangaga atameze neza kubera ikibazo cy'ibyuma byabaga bitameze neza aho rikiriki agiriye muri studio ya ftk nibwo batangiye gukora indirimbo ndetse zirakundwa izo ni nka kwicuma tageti ku mutwe n'izindi mu minsi mike nibwo baje guhura na pifura wari umaze igihe atari mu rwanda ababaye umwe mu baraperi bagize itsinda rya tafugengizi kuko nawe yakoraga injyana ya hipopu bakunze kwita injyana y'umujinya nyuma yaho nibwo fayamani nawe yaje kuza kwiyunga na bo kuko yari asanzwe ari inshuti magara ya buridog kandi akaba yarakoreshaga injyana ya aranibi bamwita eyikoni pifura ntabwo yaje gukomezanya na tafu tafugengizi kubera ko hari ibyo batumvikanaga na jeipoli bijyanye n'amafaranga kubera ko jipori yizi bijyanye n'ubukorikori ndetse n'ubugeni yaje kuba umwe mu banyamuryango ba ivuka hamwe ry'abanyabugeni ryakoreraga kakiro mu mwaka wa 2009 n'icyenda biba ngombwa ko amara amezi atandatu abirubavu akorera muri ateliye yabo ubwo ndavuga ateliye ya ivuka aho yakoraga akazi ko gushushanya Jay jpaul yagiye akora indirimbo zikundwa muri zo harimo akanyarira jisho ndacyariho ndahumeka ndetse byaje kumuha amahirwe yo kujya mu marushanwa ya pirimusi guhomaguma superi siteri mu mwaka wa bibiri na cumi na rimwe nibwo Jay jpaul yaturiye kujya mu marushanwa ya pirimusi Guma superi siteri ariko ntiyegukane umwanya wa mbere kuko waje gutwarwa na Tom Close mu mwaka wa bibiri na cumi na kabiri Jay paul yabaye uwa kabiri akurikiye King James wegukanye irushanwa rya Primus guma guma superi seli ku nshuro yaryo ya kabiri mu mwaka wa bibiri na cumi na gatatu nibwo Jay paul yatutse abanyamakuru aho yavuze ko za kaminuza ziri gusohora amadebe bituma atabasha kuba umwe mu bahanzi bitabiriye amarushanwa ya Primus guma guma ku nshuro yayo ya gatatu nyuma jay paul yaje gutumira abanyamakuru yiyumvagamo biganjemo abakora ku maradiyo abasaba imbabazi gusa byaje kuvugwa ko hari icyo yari agambi hari hari icyari kibyihishe inyuma kuko ngo icyo yari agamije ko ari ukugira ngo izina rye rizagaragare mu marushanwa ya pirimusi Guma Guma bibiri na cumi na kamwe ndetse biramuhera kuko ari we waje ku mwanya wa mbere mu mwaka wa bibiri na cumi na kane jay paul yabaye umwe mu bahanzi icumi bitabiriy marushanwa ya primus guma super star season ya kane ndetse agenda yerekana ko ashoboye mu ntara zose z'u rwanda aho byagaragaye ko akunzwe kurusha abo bahanganye arimo na sendere waranzwe n'ibikabyo nko gutega amahembe nk'inka kwikorera ibijumba kwambara nka basiganwa ku magare n'ibindi huwa mirongo itatu nyakanga ibihumbi bibiri na cumi na kane nibwo hasojwe irushanwa rya pirimusi guma guma supa sitari sizoni ya kane birangira jayi paul aryegukanye ahabwa miliyoni makumyabiri n'enye z'amafaranga y'u rwanda jayi paul yitabye imana afite imyaka mirongo itatu n'itatu y'amavuko kuko yavutse mu mwaka w'igihumbi magana cyenda na mirongo inani n'umunani hashiyefu de jiniyasi reka dukomeze twihanganisha umuryango wa Jay poli n'inshuti ndetse n'abakunzi b'umuziki muri rusange dukomeze tugire tuti jayi poli aruhukire mu mahoro kora sabusikarayibe sheya na komenti bityo dukomeze tukugezeho ibiganiro byiza kandi bikungura ubumenyi gira amahoro ni itwa